Reka nawe buri kantu na buri nguni bakiri ubutumwa bw'ikipe y'u Rwanda izakina na Nigeria kuwa gatanu, ngo bari bagezeho Amavubi ari gukorera kare, ngo buri mukinnyi w'Amavubi yari yariye Amavubi ari ku muvuduko nk'uw'ifarasi. Bageze muri stade bakubita iyo bita Mawo. Reka nawe, buri kantu na buri nguni babonye imyitozo y'u Rwanda, bahise bagira iyerekwa, bahita bavuga ati: "Reka tujye muri stade twereke Abanyarwanda ukuntu match y'Amavubi izagenda ubwo tuzaba turi kuri tagura Nigeria." Dore buri kantu yigize uwo bita Victor Osimhen, buri nguni yigize Manzi Thierry. Reka nawe wagaya, barakwereka ngo kumbe u Rwanda rwari ruri mu itsinda ririmo Nigeria na South Africa, kandi ngo rufite amanota 7, ari urwa mbere mu itsinda. Dore imyitozo, nawe wagaya, Osimhen n'inkoni mu kibuga. Tizama filime. Umuntu uzabura kuri sitade kuwa gatanu ntabwo azaba ahombye, ahubwo azaba ahombanye. Osimhen, yewe we, bamwita nde? Manzi Thierry. Buri nguni match iratangiye, kumbi Manzi Thierry arya robe ni Osimhen. Osimhen akomeje guseba, agarutse bamukubita iyo bita.